byabire mu gihugu hirya no hino yose yose ndara nyumvise utunze radio ntumva makuru yo kuri radio Rwanda ntumva ibiganiro biba kuri radio Rwanda ntumva radio ikumariye ubona ka radio kanje kaba kumusego iya makuru ageze nzisaha yayo kugira ngo numve aho abandi bageze Mwereho na none abateze amatwi Radio Rwanda ni saa sita n'45 zuzuye kuri Radio Rwanda tuje kubagezaho amakuru yo kuri aya manywa ndi Alphonse Muhire munana mfatanije na Didas n'ibindi Fosta Munjaru yanjye hari kuri tekinike zituma mutwumva neza ariko duhere ku mpine yazimbwe mu nkuru tuza kubagezaho Kuru yo kabiri abasenateri mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda mu nama nyungurana bitekerezo ku birebana n'ireme ry'uburezi baragaragaza uruhare rw'inzego zinyuranye kugira ngo ireme rigerweho ndetse no gufasha abanyeshuri bifitemo impano yo guhanga ibi byose turabigarukaho birambuye muri aya makuru naho abaturage b'ikibango hari mu karere ka Muhanga bo baravuga ko nubwo bakomwa mu nkokora n'ibibazo bitandukanye biribo n'ibyiza ariko kandi ngo bakora nabi ibishoboka byose ngo besi mihigo y'ingo zabo bahereye ku bikorwa by'amikora adahaditse cyane birimo n'ubworozi ntabwo ari mbere kongo gusa rero ni ibikorwa byose bishyirwa hamwe bigateza na karere muri rusange imbere tufite namakuru tubagezaho hari kugarukwaho hanze y'imbibi z'u Rwanda hanze y'imipaka y'u Rwanda amashuri yongeye gufungura imiryango mu ntara ya Tigray nyuma y'amezi arindwi afunzwe kubera intambara yaberaga muri aka gace hagati y'ingabo za leta zari zihanganye nizo muri Tigray naho muri Mozambique societe itumanaho ya Vodacom yatangaje ko mu kwezi kumwe gusa imaze gufunga nimero za telefone zigera ku 2500 zikoreshwa mu bikorwa by'ubujura mu kwiba abakoresha iyi mirongo naho kandi hanze y'imipaka y'u Rwanda kandi nuko abazajya mu Buyapani gukurikirana imikino ya Olympique b'abanyamakuru bazakirwaho za GPS n'utwuma tuzabagenzura mu rwego rwo kwirinda ko bagenda bakaba bakwirakwiza icyorezo cya COVID-19 aya makuru rero hamwe n'andi yose twakomeje kubategurira turabagezaho mu kanya ku buryo burambuye Baby Steps ni sana msema kuandika bana banzo Baby Steps Baby's Memory Tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS andika Rwanda usiga umwanya wandika ubutumwa ubwohereze kuri 5574 kaze muri amakuru ku buryo burambuye abasenateri mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda ubu ngubu bari mu nama nyungurana bitekerezo ku birebana n'ireme ry'uburezi muri iki kiganiro kirimo kuba hifashishijwe ikoranabuhanga senateri professeur Cyprien Niyomugabo akaba yasobanuye urugendo rugomba gukorwa kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho koko muri iki kiganiro bakaba bagaragaza aba basenateri uruhare rw'inzego zinyuranye kugira ngo ireme rigerweho ndetse no gufasha abanyeshuri bifitemo impano yo guhanga ku birebana n'inkingi zigize ireme ry'uburezi senateri Dr. Faustin Habineza hakaba yagaragaje uburyo ireme ry'uburezi rihagaze ashingiye ku bipimo 12 anifashishije amakuru ya Ministeri y'Uburezi amakuru mu mwaka w'2019 ni ibipimo bigaragaza uko ireme ry'uburezi rihagaze kugeza ubu ngubu mu bice bitandukanye by'uburezi nyine harimo nka mu marerero ay'inshuke abanza yisumbuye ndetse n'amashuri makuru na za kaminuza bimwe muri ibyo birimo ubwitabire mu byiciro binyuranye by'abanyeshuri umubare w'abanyeshuri mu cyumba kimwe umubare w'abanyeshuri bashobora guhurira ku ntebe imwe umubare w'abanyeshuri bakoresha igitabo kimwe cyangwa se mudasobwa imwe ndetse n'umubare w'abarezi kuri mudasobwa nabo bashobora kuyifashisha ndetse n'ibindi bitandukanye byose byagarutsweho usibye rero amashuri abanza ahagaze neza muri rusange mu nkingi y'ubwitabire mu byiciro by'amashuri ibindi bipimo ntabwo bihagaze neza nk'uko byifuzwa gusa aba basenateri bakaba banishimira nayo n'intambwe imaze guterwa mu bindi bitandukanye muri iyi myaka 2017 gushize kuko hari byinshi nanone byakozwe nubwo intambwe ikiri ndende muyandi makuru abatuye muri centre ya Kibeho ni mu murenge wa Kibeho mu karere ka Nyaruguru barimo by'umwihariko abatwara ibinyabiziga bari kwishimira ko babonye station ya essence mbere ngo byabasabaga gukora ibirometero bitari munsi ya 7 bajya kunywesha essence muri centre ya Ndago bikabahenda ndetse bikanabavuna Consolate Kamagaju turi kumwe ku murongo wa telefone Consolate wirwe neza Kirweneza Turagira ngo tubwire ubusanzwe byari bimeze gute kubazaga kumwesha aho byabagiraga izingaruka Murakoze munana nkuko mubivuze muri centre ya Kibeho
urebye habaga ure no mu karere kose bari bafite station de santé imwe gusa irindago hafi neza kubazi mu karere ka Nyaruguru hafi ya karere ka Nyaruguru bivuge ko kubakorera centre ya Ndago centre ya Kibeho ubwabo nk'umumotari uratekereza gukora ibirometero birindwi ugiye kunywesha essence gusa byabaga ari ikibazo bivuge ko bose banyweshaga kuri centre ya Ndago aho ngaho hafite station de santé gusa ariko uyu munsi hashize hafi ukwezi kurenga iminsi babonye station de santé muri centre ya Kibeho aho abaturage by'umwihariko abatwara ibinyabiziga za moto amamodoka bavuga ko byaje ari igisubizo kuri bo cyane ko uyu munsi banywesha hafi bikaborohera urumva ko mbere kumwe mu motari ajya acurika moto yabuze esanse byaramuvunaga ibi kandi tukiri kumwe byabakuriraga ibibazo kuko abaturage bajyaga kurangura esanse muri za Huye n'ahandi ugasanga esanse yabo bayicuruza mu tuduka n'ahandi bikaba ari ikibazo gucuruza esanse mu maduka n'ahandi byumvikane ko byashoboraga guteza impanuka zitandukanye z'inkongi y'umuriro ariko uyu munsi rero abamotari turi kumwe n'abandi niba batwara ibinyabiziga bitandukanye bo muri esanse ya Kibeho bajye batugaragariza ko babyishimiye cyane kuba bafite kuba babonye station de santé biraborohera ntagutsindiye rero ndi kumwe n'umwe mu bamotari bo muri centre ya Kibeho ningira uwo nsanga Modeste uratubwira uko mwakiriye iyi station de santé icyo yaje iboroherezamo mu kazi kanyu ka buri munsi allo turakumva neza nikongira uwo nsanga Modeste ndi umumotari ukorera Nyaruguru ikiriho ibyiza by'isitasiyo tubwire mbere byabagoraga gute ubu murabona bije gukemura iki mu ngendo zacu dukora buri munsi nta muntu ugivuga ngo esansi yamushiriyeho reka tworoheza gutwara abantu twamara gutwara abantu ntabwo tugiye esansi ntabwo tujye tuyibura mu nzira aho tugeze hose na sitasiyo twari dusanzwe dufite ya Ndago iyo hari igihe wavaga nk'ikiho ukagenda ugasanga umuriro washize iyo umuriro wabaga washize ubwo twongeraga tukagarukira aho ngaho ariko amahirwe dufite nuko sitasiyo dufite yubahiriye iyo umuriro wagiye turakomeza tukanywa esanse nta kibazo ubwo rero murishimye uyu munsi pardon ubu muri uyu munsi turababaza n'ibiya ikibazo koko cyakemutse murishimye amahirwe ni azayatworohe tubona amafaranga ikatworoheza kuko tutakamirwa na esansi ikibazo twebwe dufite muri transport uretse biriya bya esansi yazambutse ikajya hejuru n'ubundi ukabona mu byo dukora n'ubundi ntacyo tukenyeza kubera esansi yazambutse urakoze cyane konsulati hari umwanya muto uretse n'iyo esansi urumva ko kuba bayiguraga mu mabutike yari hano muri centre ya Kibeho byabahendaga wasangaga abacuruzi bajya kuyirangura muriye n'ahandi bakayicuruza birumvikana akabutike retekereza butike ibintu biba birimo byose gushyiramo esanse risike zabaga zirimo mu kuvuga ngo hashoboraga kwaduka inkongi y'umuriro kandi n'abaturage ubwabo ngo bayiguraga ibahenze uyu munsi rero abaturage bo muri centre ya Kibeho bakaba bishima ko bagenda babona ibikorwa remezo bitandukanye bibegera aho bavuga ko babikesha ahanini uyu muhanda wa Kibeho wa Nyaruguru Huye babonye bivuga ko ibikorwa remezo bitandukanye bigenda bibegera bityo iterambere ry'akarere kabo ka Nyaruguru kakarushaho kwihuta urakoze cyane konsulati mu yandi makuru abatuye mu murenge wa Kibango ni mu karere ka Muhanga baravuga ko nubwo bakomwa mu nkokora n'ibibazo birimo ibiza ariko kandi ngo bakora ibishoboka byose kugira ngo imihigo y'ingoba yese ubuyobozi bw'akarere butangaza ko ibi bikorwa bya mikoro adahanitse muri rusange ari byo bigize ijanisha rirenga 50% ku ijana ry'imihigo y'akarere bukaba busaba abaturage kuyongeramo imbaraga Alex Namahoro mu nkuru irambuye mu mudugudu wa Muhororo mu kagari ka Gitega mu rugo rurimo Nikuze Claudine amatungo akomeje kwiyongera ngurishije yangurube nongeraho amafaranga yo mu matarasi fatanya na mama inka yari ihari yishigisha maze gufatanya nawe ubwo hatuyigurishirije njya amafaranga narayafashe nkuramo ikimasa cyanjye akaba ari cyo keke numva nishimye nyine kuko numva nari narabiteganyaga mu mihigo yanjye numva narabigambiriraga aba numva narabigezeho numva binshimishije usibye gahunda zinyuranye zikunze kwitwa iza leta nka mituelle de sante ejo heza n'isuku ubworozi ni umuhigo usanga hafi buri muturage afite muri aka gace urugo rwa Havugimana Edouard rwakomwe mu nkokora n'ibiza byabangamiye ubuhinzi bituma rutesa umuhigo wo kugura inka none bawimuriye mu mwaka utaha
kwa sikuwa hafashu nganzuro njiru mudamu wanyi kutu woku waninga pia angamuna kutu kwa higula tuwi vanyi muhinze bugatu hazibiza bja mjose wetu kwa ala aliku bijasi gaye nukufango na wanyi kukubwa mfitemo ni wala ingurube ebziri fitemo kuchumine ebziri ugunu kufa ngo ndi mbukuji anshatishe ndi wako na shiramu mbalaka ndi wako ni wala umaka wazawa mwiza hajira yajira uwe urakora wamana ukora kafuti nyamara njia hachina shize mkaya anje ngobo kuzajira uwe ukawujendira hufuti jami nanditse kuko nzambige zeho ukareba handi wanditse kuyago ukomeza gahunda ushiramu mbalaka uri kwa wazabijira tugahiga ko mu mudugudu ntangarugero hazaba nta mashimbirane tuzahabona mukumurikira abaturage b'umurenge wa Kibangu ibyagezweho muri uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2021 ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga bwibukije abaturage ko bagomba kurinda ibyo bagezeho kandi bakongera umwete mu kwesa imihigo y'ingo kuko ari igize igipimo kiri hejuru ya 50% mu mihigo yo ku rwego rw'akarere Kayitare Jacqueline umuyobozi w'aka karere mwibaze niba umuntu yahize kuzabana neza n'uwo bashakanye cyangwa gusezerana nawe gucunga neza umutungo wawe kugerageza kurera abana neza gushyira isuku mu rugo iryo tungo rikaboneka bakishyura ubwisungane mu kwivuza ku gihe bakizigamira nubwo twabyita ngo n'utuntu duto ariko mu by'ukuri twose ni ishingiro ry'imibereho myiza y'umuryango kandi n'igihugu nticyaba igihugu nta muryango uhari n'imiryango igenda yingikanya ikazabyara isibo ikabyara umudugudu ikabyara kagari ikabyara umurenge ikabyara karere tukabyara intara ndetse n'igihugu kikabaho 2021 ni umwaka karere ka Muhanga gafitemo imihigo 98 iri mu rwego rw'imibereho myiza y'abaturage ari nayo irahanini mu bigaragara nk'ibiciriritse bikorerwa mu ngo abasesengura bahamya ko ibi byitaweho bihagije uturere twazamuka cyane ko byinshi bisaba ubukangurambaga no kuzamura imyumvire kurusha ingengo y'imari Alex Namahoro i Muhanga urakoze na mahoro naho ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi iri gukangurira abahinzi ba kawa hirya no hino mu gihugu kudatinya gusazura kawa zabo kuko muri ibi bihe n'umusaruro wa kawa uri kugenda bigaragara kugabanuka cyane bitewe n'ubusazi bw'ibiti byazo kuri uyu wa kabiri ministeri y'ubuhinzi rero yaganiriye n'abafatanyabikorwa kuri iki kibazo ndetse banasabwe kugira uruhare rugaragara mu kubungabunga ibi biti ndetse hakaba ari n'ubukangurambaga muri gahunda yo gusazura ibiti bya kawa Fiston Felix Habineza wiriweho igahunda wayikurikiranye ibiti birasaza birasazurwa gute kugira ngo umusaruro wiyongere uku gusazurwa bavuga munana ni gutema ibiti bishaje hanyuma bagatera ibishyashya kugira ngo kuko igiti kimaze imyaka myinshi kitera nk'ikimaze igihe gitoya kigitewe rero mu biganiro bya ushafatanyabikorwa na ministeri bakaba basabye ko abafatanyabikorwa ba ministeri bagira uruhare mu kumvisha abahinzi ko ari ngombwa gusazura kawa abahinzi wakwibaza uti kubera iki babigendamo gahoro ni ukubera ko baba batinya kumara igihe gitoya nk'umyaka ibiri cyangwa itatu adasarura igiti cya kawa mu gihe wenda aramenyereye ko icyo ngicyo gifite imyaka igera nko kuri 30 dore ko byinshi ubungubu ngo bimaze imyaka myinshi nk'uko tubikesha bamwe mu bakozi ba ministeri w'ubuhinzi bavuga ko ibiti byinshi bimaze imyaka igera kuri 30 bidasazurwa cyangwa se bisarurwa buri mwaka nyamara ubungu umuturage cyangwa umuhinzi akavuga ati aho kugira ngo ntiteme ndajya nkomeza nkureho duke dukeya ariko ishingira umwaka ntasarura rero akaba ari bwo bukangurambaga ministeri isaba ko n'abafatanyabikorwa bayo bayifasha kugira ngo abahinzi bumve ko ari ngombwa gusazura ibyo biti bakigomwa iyo myaka mikeya ariko ibiti bigasimbuzwa ibikiri bishyashya ku buryo ari nabyo bitanga umusaruro mwiza biragorana kubwira ko bamwe mu bacuruza kawa bayohereza hanze twaganiriye mu kanya gato twari kumwe nabo bagiye bagaruka ku icyo kintu bavuga ko umusaruro bakira wagabanutse uva mu bahinzi ndetse n'ubwiza bukagenda bugabanuka kubera cyane cyane icyo kintu nyine cyo kuba igiti cyatewe mu myaka 30 ishize aricyo kikiri gusarurwa na bugingo n'ubu ngubu Fisto komeza ubikurikirane murakoze cyane Didas mama kajisho gatoya ku bitekerezo abagarutse ku nkuru zimwe barangiye kumva muri aya makuru ibitekerezo byaje ni byinshi nk'uyu uyita Hasani yavuze ko ari rutonde ati guhigura imihigo ahize biba byiza ndashima abaturage baho mu murenge wa Kibango bakomeje gutekereza neza ku mibereho y'abaturage ibindi bitekerezo byagarutse ku bamotari babonye station abo Bosco y'Inyamagabe ati abo bamotari ba Nyaruguru uti ni byiza ko mwabonye station ya essence
Undi witwa Muhirwa w'Imuyongo ati nukuri ni byiza kuba abamotari n'abanyonzi begerejwe yo essence nibyo kwishimira. Ibindi bitekerezo birimo ibya Daniel ati ndabumva inyamasheke rurango ni byiza kuba rabigiye gufasha abahinga kawa kuzisazura kuko bizongera ubukungu. Munana yego reka noneho tufata karuko gato ya nituhindukira turaza kwerekeza Inyagatare. Hatangijwe ibikorwa biri byo kubaka umuhanda bigaragara yuko abaturage bakomeza kuvuga kuzagira kamaro. Ni mukanya nyuma y'aka karuhuko. Abana bawe bari mu ishuri bigira kuzaba abantu bakomeye. Mama, uyu munsi banyigisha iminsi y'icyumweru maze. Monday, Tuesday, 3-day, 4-day, 5-day. Oh, nawe waba uri mu biro byawe ushaka imibereho cyangwa ku isoko ushakisha amaramuko. Aho wowe n'abawe mwaba muri hose, nicyo mukora cyose nuko mufite intego. Kuri Equity turi inzobere mu kugera ku ntego. Tuguha ubufasha bw'imaze yawe kugira ngo ugere ku cyo wifuza cyose. Erega tukwitayeho. Equity, ishusho nshya ya banki nyafurika yizewe. Equity Bank, you're listening, caring partner. Wafungiye ko imirima y'abaturanyi bacu yarumbutse kandi yatanze n'umusaruro mwinshi. Ugira ngo n'umusaruro mwiza gusase? Boroye n'inkoko, bateye n'ibiti bya avoka, ndetse banafite n'umuri rwaka cyane. None ibyo bintu byose babikuye he? Maria Chantal ubwe yambwiye ko ari abahinzi batubura. Tubura se n'iki kandi? Tubura ni igisubizo abahinzi twese twari dutegereje. Uribaza ku buryo wabona imbuto, ifumbire mvaruganda, inkoko zo korora, ibiti bya avoka hamwe na telefoni. Tubura ifatanyije n'umufatanyabikorwa wayo Bayorite. Ibyo byose babituzaniye. Ndetse n'amatara y'imirasire ku giciro cyoroheye buri wese. Urambwira ko kunyongera musaruro nziza nabonaga zatumaga imirima yacu irumbuka. Inzu yacu izaba ifite umuriro ku buryo abana bacu bashobora kwiga n'injoro, ndetse tukanabona itara ry'umutekano dushobora gushyira hanze. Cyane rwose si n'ibyo guserega. Umukangurambaga watubura azajya asura umurima wawe arebe ko nta byonyi cyangwa indwara ziri mu bihingwa, kandi agusubiza ibibazo byose waba ufite. Ndetse n'ibyo watumize bazajya babiguhera igihe, babikwegereza ubifatire hafi yawe. Aya ni amahirwe dufite kuba turi aho tubikorera rwose. Ahubwo si ubwo waba uzi ko tubura isigaye ikorera mu turere twose hanze ya Kigali ndetse no mu majyaruguru. Nibyo se? Iyi nkuru nziza rero ntuyicecike. Urashaka guhinga kijyambere ukihaza mu biribwa ndetse ugasagurira n'isoko? Tubura ni umufatanyabikorwa wizewe uzatuma inzozi zawe ziba impamo. Fata telefone yawe ukanda akanyenyeri 881 urwego uvugane n'umukangurambaga wa Tubura ukwegereye. Wanahamagara ku murongo utishyuzwa wa Tubura 2580 cyangwa se ukajya ku biro by'akagari bikwegereye. Tubura, ibyo dutanga byizewe umusaruro mwiza. Baby steps, baby's memory. Radio Rwanda mukomeje gukurikiza twerekeza mu karere ka Nyagatare. Noneho ubu haravugwa gutangiza ibikorwa by'iyubakwa ry'umuhanda wa kaburimbo Nyagatare Town Kanyinya ka Gitumba. Kuri telefone turi kumwe na mugenzi wacu Kanyumba Beata ari muri kare ya karere ka Nyagatare. Ese Kanyumba, imirimo yo kubaka uyu muhanda yatangiye ryari, bigeze hehe, abaturage bawiteze hiki? Murakoze cyane Radio Rwanda. Ni umuhanda Nyagatare Kanyinya ka Gitumba ureshya n'ibirometero 38. Umuhanda uzubakwa neza bagashyiramo na kaburimbo iciriritse. Uyu muhanda rero ukora ku mirenge ine wa Nyagatare, umurenge wa Rwembasha, umurenge wa Mati, umurenge n'umurenge wa Matimba, ndetse n'undi murenge witwa Musheri. Uyu muhanda rero watangiye kubakwa, imirimo yo kubaka yatangiye mu kwezi kwa cyenda k'umwaka ushize, kubaka mu 2020, bikaba biteganijwe ko uzubakwa mu gihe cy'amezi 15. Ubu rero aho umuhanda ugeze, ubuyobozi bw'akarere bwakunze batubwira ko bugeze ku kigero cya 31% mu mirimo yose iteganijwe gukora gukorwa kuri uyu muhanda. Ubu umuhanda ntabwo watangira Nyagatare mu mujyi, ahubwo watangira ahitwa ka Gitumba, bagenda bazamuka ku buryo bazagera mu mujyi. Abanzi Nyagatare, uyu muhanda uragenda ugaca neza ahantu ku mugezi w'Umuvumba, usa n'uri mu kibaya, ugenda ukikira umugezi w'Umuvumba, ukazagenda ukagera ka Gitumba, ukazahura
n'undi muhanda wa kaburimbo. Icyo nababwira rero nuko uyu muhanda mu byikuruje ari igisubizo ku baturage bose nashoboye kuganira nabo. Ubu ndahitwa mu kagari ka Nyamiyonga mu murenge wa Musheri, inyuma y'igice cy'amatimba basa n'abakibanyije bageze Musheri bazamuka. Ibikorwa birimo gukorwa rero ni kwa kundi ni nko kwagura umuhanda, kuko umuhanda wari uhari nta nubwo wari ukiri na nyabagendwa, haba ku binyabiziga byose uko mushobora kubibona, n'abanyamaguru bageraga banyiranyereza kubera ko uburyo uteye wasaga n'uri mu kibaya, imvura yagwa hakunzura hagacukuka ku buryo rwose abaturage babonye imirimo itangiye yo kububaka yo kuwukora neza baravuga bati turashimira Imana. Aha ngaha rero narindi kumwe na babiri muri abo baturage bari muri aka kagari ka Nyamiyonga mu murenge wa Musheri, bamwe mu bishimira ikorwa ry'uyu muhanda. Musafiri Alphonse muzehe, muraho neza? Muraho cyane. Uyu muhanda mwawubonye mute? Batangiye kububakira birumvikana nturarangira, ariko imirimo yo kubaka yaratangiye, mwawubonye mute? Muwuteze iki? Oya rwose turashimira Leta y'Ubumwe kuko yatwibutse ikaduha uyu muhanda wacu Kagitumba Nyagatare. Uyu muhanda watugiriye akamaro kanini kubera ko kuva hano tujya i Kigali twabanzaga gutega moto ikaduca amafaranga 1500 kugera Matimba, tukongera tugatega imodoka nanone ikazatugezayo. No kujya Nyagatare nuko twabanzaga gutega moto tugeze Matimba tukabona kujya Nyagatare, ubwo tukagiye dutanze 5000 no kugaruka 5000, ibyo byose 10 bikaba ari habwiye. None ubungubu tuzajya tugenda gisipurese tugenda Nyagatare dutanze 1000 cyangwa se 500, kuko biratworohera kugenda n'uyu muhanda wacu. Ubundi nta modoka yanyuraga cyangwa ati ubu rwose turi mu bisubizo n'umugore arafika. Yego iyo ubundi Nyagatare kugira ngo mugereyo mwagendaga mwacaga icyo gihe nyine i Matimba, twabanzaga kunyura Matimba tukazabona kujya Nyagatare kutangisha imodoka tugeze Nyagatare. Kanyomba turabashimiye. Kanyomba umuhinzi, umusaruro wawe ugeza ku masoko mute? Umusaruro abamami nibo tuguza kuko nta modoka yahageraga. Kanyumba uratwumva neza? Umva tutazatera imbere. Murana uranyumva? Yego turabumva, reka tubashimire. Ubwo turabyumva uwo muhanda ugiye kugira akamaro, murakomeza mu mwegeranye byose turabikurikira mu nkuru iza gukurikira mu makuru aza. Murakoze cyane. Naho mu makuru ya siporo, mu minsi itatu yonyine iburangwa irushanwa ryo guhatanira igikombe cy'Uburayi mu mikino y'umupira w'amaguru itangire, hari abakinnyi Didas bikomeje kugaragara binagaruka ko batazayitabira. Ariko twakiriye Axel Rugangura wiriho, ibyo byo bimeze bite n'ayandi makuru ari kugarukaho cyane ubu muri siporo n'ayahe? Murakoze cyane. Munana makuru y'imikino ni menshi cyane, reka turebere hano mu Rwanda turebere hamwe byinshi biri kuvugwa muri ekipe ya Rayon Sport. Bari gutegura umukino ukomeye cyane bafitanye na ekipe ya Police Football Club. Ubwo champion zabo yongeye gusubukurwa, bizaba ari ku itariki 10 no kuvuga ngo n'umusibe ejo bizari ku munsi wo kuwa kane. Ariko mbere ko ikipe itegura uyu mukino, amakuru ava muri Rayon Sports nuko hari gutegurwa inama ikomeye cyane mbere y'uyu mukino kugira ngo aba bakinnyi babanze baganirizwe, dore ko bari kuvuga yuko bakiberewemo ibirarane bya recruitment cyangwa se amafaranga baguzwe bava mu ekipe Rayon Sports agiye ibaguramo amafaranga y'ibirarane bariho barayasaba ubuyobozi bwa ekipe Rayon Sports. Ariko n'abasaba amafaranga y'imishahara yabo mu by'ukuri cyane cyane y'ukwezi kwa gatano, bavuga yuko bagomba kubanza kuyabona kugira ngo bazakine uriya mukino. Ndetse kwa byanavuzwe yuko kuri uyu munsi wo kwa kabiri rwose nta gahunda y'imyitozo bari gukora kubera icyo kibazo bari kuvuga ko kigomba kubanza gukemuka. Icyo gihe rero ikipe Rayon Sports yasivuga ko igomba gukorana inama n'abakinnyi ndetse na staff technique yose muri rusange kugira ngo barebe uburyo ikipe yaguma mu mwuka mwiza mbere yo kwicakirana n'ikipe ya Police mu mukino ukomeye cyane uzaba ku munsi wo kwa kane nyine, yabwo champion izongera kuba yasubukuwe. Ni umukino uzabera kuri stade ya Karere ka Nyamata. Ubwo rero ibiza kuva muri iyo nama y'abareyo turakomeza kugenda tubagezaho makuru yacu ari imbere, hanyuma adukomeza n'andi makuru menshi cyane. Akaba ari uwitwa Sarpongo Michael, uyu nguyu akaba ari umukinnyi wa ekipe ya Young Africans yo mu gihugu cya Tanzania. Akaba ari kuvuga rero ko muri iyi minsi nk'ibiri iri imbere cyangwa se muri weekend tugomba kuzinjiramo, agomba kuzaba ari ahangaha Kigali kugira ngo aganire n'ubuyobozi bwa ekipe ya Gasogi United. Ikaba iri kumwifuza ku buryo bukomeye cyane rero kuko ngo irashaka kongera imbaraga
umusatirizi bwayo baravuga bati rero Sarpong aciye hano mu Rwanda twaramubonye n'umukinnyi wafashe cyane ikipe ya Rayon Sports uyu munyagana rero bishobora rero kurangira agarutse hangaha mu Rwanda kuza gukinira ikipe ya Gasogi United. Hanyuma rero dukomeza nandi makuru twise twambuka tukerekeza hanze y'u Rwanda. Uyu munsi sama ikipe menshi cyane ku mugabane wa Afrika afite imikino myinshi ya gicuti aza gukina mu rwego rwo gukomeza kwitegura amashonjora y'igikombe cy'isi. Imikino izasubukurwa mu kwezi kwa cyenda, imikino yateganyijwe kuba muri kwezi kwa gatandatu ariko baza kwigiza inyuma kugira ngo amakipe arusheho kwitegura kubera ko amakipe menshi yagaragaje ko yagize ikibazo gikomeye cyane kubera COVID. Baravuga bati rero nimwutongera amezi atatu yo kwitegura. Imikino rero y'amashonjora y'igikombe cy'isi izayongera gusubukurwa mu kwezi kwa cyenda ariko ntabwo bibuza amakipe y'igihugu gutegura imikino ya gicuti nk'ubu kandi gato cyane ku isaha isa 10 ikipe ya Guinea Conakry iraza kubikina na Kosovo. Hanyuma umukino ukomeye cyane ni umukino zo guhuza ikipe y'igihugu ya Cameroon n'ikipe y'igihugu ya Nigeria no mukino uza kuba kwisaha y'isa 11. Nima rero undi mukino ukomeye na ikipe ya Benin za gukina na Zambia, Gambia irakina na Togo, hanyuma ikipe y'igihugu ya Senegal irakina n'ikipe ya Cape Verde biraza ko ari saa 3 z'ijoro. Maroc na Ghana biraza ko ari saa 3 z'ijoro no mukino ukomeye cyane kuri aya makipe yo kuri umugabane wa Afrika nyine akomeje kwitegura imikino y'amajonjora y'igikombe cy'isi. Hanyuma ko no ku mugabane w'Uburayi nabo barakina, Polonye iraza gukina na Iceland biraza ko ari ku isaha ya 12:00, Hungary iraza gukina na Repubulika ya Ireland. Iyo Hongiriya tubabwira iri mu itsinda rikomeye cyane, itsinda ryafashwe nk'iry'urupfu mu gikombe cy'Uburayi kizatangira kuwa gatanu, aho iri kumwe n'Abadage, iri kumwe n'Abafaransa ndetse na Portugal. Ubwo rero iraza kuba yipima n'ikipe ya Repubulika ya Ireland saa 2 z'ijoro. Repubulika Czech irakina na Albania saa 2:15, ariko nanone undi mukino ukomeye cyane mu by'ukuri ni umukino Abafaransa baza kuba bakinamo n'ikipe ya Bulgaria biraza kuba ari ku isaha y'isaa 3:10 n'umukino zo kubera kuri Stade de France. Ni stade y'igihugu yakina imikino y'ikipe y'igihugu. Nabonye bamaze no gushyiraho umusifuzi w'umugereki yitwa Anastasio Zisitropoulos akaburiza kuba sifura umukino w'Abafaransa na Bulgaria. Hanyuma kandi bashyizeho n'abakinnyi bashobora kuza kubanzamo nk'ubu baratubwira ko mwizamu ry'Abafaransa Igor Loris ashobora kuza kuba ari mwizamu ni kapiteni wabo. Umutima wa defense personnel Kimpembe na Rafael Varane. Kuri kabiri akaza kuhaca Benjamin Pavard. Kuri gatatu akaza kuhaca Lucas Hernandez. Hanyuma hagati mu kibuga araza kuba harimo Paul Pogba, N'Golo Kante, akaza Konate Tolisso. Hanyuma kandi bakaza kuhatakisha Antoine Griezmann, Kylian Mbappe ndetse n'uwobita Karim Mustafa Benzema nabo bashobora kuza kubanzamo ku ruhande rwa ekipe y'Abafaransa. Aba bibari probable cyangwa se n'abashobora babara bagateganyo ago ikipe official cyangwa se nyirizina baza kubanza mu mutoza aba yakabashyira ahagaragara aho bakirikare nk'uyu mukino buri saa 3 z'ijoro. Hanyuma rero dukomeza nandi makuru cyane cyane arebana nayo makipe ari kwitegura igikombe cy'Uburayi. Ikipe y'igihugu ya Espagne bamaze kubatangariza ko rwose mbere yuko igikombe cy'Uburayi gitangira bagomba kubapima, bagomba kubakingira COVID-19. Ibi rero byamaze kuba bitangazwa n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru gihugu cya Espagne. Bakavuga yuko ku munsi w'ejo nibwo bazatangira rero gupima aba bakinnyi b'ikipe y'igihugu ya Espagne bayita La Roja cyangwa se La Furia Roja. Hanyuma rero mu bakinnyi batazagaragara mu makipe yabo nk'uko twatangiye tubivuga ari nayo nkuru nsorezaho, uyu muvandimwe akaba yitwa Donny van de Beek ni umuhorande akina muri ikipe ya Manchester United. Uyu nguye rero ntago azaba agaragara mu ikipe y'igihugu y'Ubuhorande kubera ikibazo cyo kuvunika. Hanyuma kandi Federation y'umupira w'amaguru muri Polonye nayo yamaze gutangaza ko rutahizamu wabo ukomeye cyane watakira ikipe Olympique de Marseille yitwa Alec Milik, rutahizamu imyaka 27 nawe rwose kubera ikibazo cy'uburwayi ntabwo zagaragara mu ikipe y'igihugu ya Polonye. Reka nsoreze kuri aya makuru yavugwaga mu mikino munana. Urakoze cyane Axel. Harandi makuru yari kugarukwaho hirya no hino tuvuye muri siporo nko mu bice didasi mu bice bitandukanye by'isi uyu munsi guhera mu gitondo cyo kuri wa kabiri kuri interineti imbuga nyinshi cyane z'ibigo bikomeye n'ibigo mpuzamahanga ntara makuru ntabwo zashoboraga gufunguka ku mpamvu n'ubu ngubu zikiri gushakishwa. Ibinyamakuru nka New York Times, Le Monde, CNN cyangwa se The Guardian cyangwa Financial Times ndetse n'ibindi bitandukanye, imbuga zindi nkurwa guverinoma y'Ubwongereza na za ministeri zitandukanye zifite aho zikoranira na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, urubuga rwa Amazon isoko rinini ribaho ku isi n'ubwo ribashyizwa kuri internet cyangwa se Reddit, zose ntabwo zakoraga mu bice bitandukanye by'isi muri iki gitondo cyo kuwa kabiri. Hari gukekwa rero ibitero byabangaba bakora ibikorwa byo gushimuta imbuga mu bikorwa bimaze
cy'imisi bigarukwaho nk'igihe barushimbuse ibikoranabuhanga nanone baheruka kugenzura imiyoboro ibigo byo gutanga no gukwirakwiza lisansi muri leta zo muwe za Amerika bakabanza gusaba buri gihe ko bahabwa ingwate z'amafaranga. Muyandi makuru nuko amashuri yongeye gufungura imiryango mu ntara ya Tigray nyuma y'amezi arindwi afunzwe kubera intambara yaberaga muri aka gace hagati y'ingabo za leta zari zihanganye n'izo muri Tigray People Liberation Front zo muri intara ya Tigray yigometse ku butegetsi bwa Ethiopia. Naho kandi muri Mozambique ho sosiyete itumanaho ya Vodacom yatangaje ko mu kwezi kumwe gusa imaze gufunga nimero za telefone zigera ku 2,500 zikoreshwa mu bikorwa by'ubujura mu kwiba abakoresha iyi mirongo. Ku musozo reka tubabwire ko hanze imipaka y'u Rwanda by'umwihariko hanze ya Afurika abanyamakuru b'abanyamahanga bazajya gukurikirana no gutara inkuru mu mikino Olympique izabera mu Buyapani bazashyirwaho utwuma two kubagenzura tuzwi nka GPS munanango biri mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID. Abagera ku 600 b'abanyamakuru nibo bateganyijwe kuzaza gukurikirana iyo mikino. Ministeri y'ikoranabuhanga ikaba yavuze ko utwuma abanyamakuru ngo bizatuma batagenda bakazagenda gusa aho bazaba bemerewe ngo biri no mu rwego rwo kwirinda iyi COVID. Abakina imikino ngororamubiri nabo bashyiriweho amabwiriza akarishye arimo nuko bazajya bapimwa buri munsi COVID-19. Urakoze cyane Kidasi Ntanga dusoreje amakuru ariko buriya dukomeza gukangurira na bakurikira Radio Rwanda ko batagomba gutegereza gusa amasaha tuza kuvugira amakuru kuri radio kuko bashobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga. Andi makuru ni mukanya.